navuga ngo muri aka kanya nakwibaza ngo ikipe icitse indi ni iyihe? Ikipe irandokotse. Bashimire cyane arbitrage, bashimire cyane support y'umusifuzi wo ku ruhande ndetse n'uwo hagati. Iyo batagira abo bantu ntekereza ko uyu munsi muri aka kanya tuba turimo kuvuga ibindi. Rero ngiye nka Fred na Umureyo navuga ngo ikipe izatsinda indi inshuro 3. Nakomeje kubibibutsa ndabwa ni izi inshuro 3 mwatsinze Rayon Sport yari yaratatanye. Ubuyobozi ntabwo ari buhari, abakinyi dressing room yari yarangiritse, vestiaire nta cyari kirimo, warebaga umuntu waza gucungura equipe ya Rayon Sport ukamubura. Nongeye ndabibutsa ndababwira ni imikino ibiri Kwizera Olivier yakiniye Amavubi hano yaberetse ishusho ya Kwizera Olivier mukomba kumenya uwo ari we mugiye guhura nawe. Mbabwira ko nibaza batiteguye bakaza bafite over confidence bakumva ko baje gutoragura amanota uko basanzwe babigenza ntibiri bukunde. Navuga ngo hari ibintu hari umwambaro tugomba kwiyambura. Umusifuzi kumva ngo cyucyuri kubera ko ari umusifuzi buri wese yiyumvamo, kumva ko ari uzajya udezinwa kuri match nk'izi ngizi, igihe kirageze kugira ngo ikipe yakiriye itangire itekereze kure. Mu nyungu z'uwo mukunzi wa APR cyangwa umukunzi wa Rayon Sport waturutse i Rusizi, Kirehe, Rubavu, Huye, Nyamagabe, Muhanga n'ahandi. Kuko ibi ngibi ntabwo ari fair, ntabwo ari ibintu bifavoriza ikipe imwe cyangwa indi. Uyu munsi yo ntitotomba rya APR riko biri kwitotomba. Rero ibyiza tugomba gushaka abasifuzi mpuzamahanga tukemera bakaduhenda, ariko natwe tukaba tuzi ngo ibyo bagiye gusifura nta telefone irimo, nta gitutu cy'uruhande rumwe uwo musifuzi afite. Agasifura ari fair agaca urubanza araramye. Tumvikana hari ubufuti buto bwa hato n'ubu abantu bajyanye ingingi miravuga ati nyamara umuntu witwa Claude niyo mugabo kapiteni wa APR yahawe amakarita 2 y'umuhondo. Ibyo ni ibintu byateje polemique ahantu hose. Rero dusobanukirwa umupira wacu, niba dukeneye ko umupira wacu uhinduka imyumvire ya arbitrage ibanze ihinduke. Abantu babashinzwe muri komisiyo ya arbitrage babicaza hari bababwire umwambaro baba bambaye. Niba wicaye mu gikorwa remezo umusaza yatwubakiye, niba uhagaze muri kiriya gikorwa remezo kingana kuriya, uhagarariye bari abantu bose. Wikumva ko uhagarariye uruhande rumwe, wikumva ko uhagarariye ikipe Rayon Sport kubera ko yambara ubururu n'umweru, uvuga ngo ninkora ikintu kiyikasa abafana baraza kumbona nabi. Wikumva ko uhagarariye APR kugira ngo ujye kwisifurira ibintu, uje gusifurira ibintu bitari fair kugira ngo itakwijundika. Ibyo sibyo dukeneye. Dukeneye abasifuzi bashyira mu gaciro bagakora inshingano zabo neza. Ari nacyo gituma mvuga ngo hari abasifuzi birengagizwa nyamara baza bagakora ibyo cyucyuri atari bukore kandi bafite n'ijo baje. Rero dutangire turebe muri generation nshyashya. Buri munsi cyucyuri, buri munsi Wikunda Samuel, buri munsi Louis Pasiasi, hari abandi basifuzi b'urubyiruko generation nshya. Kubera ko abantu baba bakeneye kwiyaminiya, bakeneye kwigaragaza, bagera ikirenge mu cyabakuru babo. Hari ingingo ndamwemera, ariko ibyo navuze kuri match ya mbere yari yakenye, uretse ko icyo gihe atari no kuri bande touche yatozaga ari mu bafana, ariko hari ibintu yakoze nko gufata Chimanga ukamukura muri 18, aho niho nahereye mwataka mubwira ni koko urabona Rushema Chris ari wo kwambara urukweto rwa Chimanga. Icyo nicyo nabivugiye. Ariko uyu munsi ekipe iri sude, ariko twabonye ikibazo ku ruhande rwa Obedi uw'umukiza nimero 2. Wenda reka tuvuge ko Kabanga atarahari. Iyo tujya kuba dufite Kabanga afite ubukwe ku munsi w'ejo, kuba atitabiriye umukino w'uyu munsi wabyumva, kuko abari muri riske nyinshi. Ashobora kujya mu bukwe agenza akaguru kamwe, ariko mu rwego rwo kwirinda riske bamurise nibyo, ariko ibyo twabonye wenda hari twabona ibitandukanye nibyo tubonye uyu munsi. Ntago twe tugira abafana, tugira abakunzi. Abakunzi ba Rayon Sport icyo nababwira ni kimwe, abenshi mujyanye ingingimira mugiye mufite amahane n'umujinya mwinshi ngo mwibwe, ariko Rayon Sport ikinye neza, itweretse ko mu rugo rw'umugabo rimwe 2 3 bibaho, ariko inshuro nye ntibikunda. Kuko byaro nuvuga ngo batugereye mu gatebo twari tumaze igihe tubagereramo. Nitwe twaherukaga kubatsinda izo nshuro 3. Ihuye 2 Super Coupe ibitego 3, harimo igitego cya mbere cy'umutwe cya Charles Bare, murabyibuka Nyamirambo. Harimo penalty 2 za Ojera Joachim. Rero ibyo bakoze ndeka ntange ubutumwa buremereye. Ibe APR, ibe Rayon Sport, amarushanwa y'umwaka utaha bazitabira, bakeneye gukora icyo bita recruitment. Nza amafaranga ari buturuke ku ruhande rwa Rayon Sport, ariko APR nawe ntugende hariya ngo uvunira agati mu ryinyo ngo wumve ko umwaka utaha nta recruitment ukeneye gukora. Kuko twabonye ko uwo watarazaza kigweho azaza tsindi ikipe ku buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko watara twabonye kuri Rayon Sport ntabwo uri utayizamu wagenderaho mu mikino mpuzamahanga ya Champions League mu gihe wawe utwaye igikombe cya champion. Biradusaba imbaraga nyinshi muri recruitment za sezitaha, byibura ku ruhande rwa Rayon Sport twasigaranamo nk'abakinnyi 8.
Peace Cup se umupira urebeye hano ko bavuga ngo ikibuga cy'amahoro ngo stade amahoro ngo si yacu ibyo dukoze uyu munsi urabona bitadufavoriza. Rayon Sport yaratinyutse, Rayon Sport iri mu mwuka umwe, icyo dusabwa ni iki dushigikira ubuyobozi dufite uyu munsi n'umuntu uzatekereza guhindura iyi komite kuko icyatumaga turira namwe murakizi. Ubuyobozi bwari bwaracitsemo ibice, bamwe bafashe uruhande abandi bafata uruhande, abandi baragenda, abakunzi kuri stade bari barahashize, ariko uyu munsi Murenzi Abudara akoze igikorwa gikomeye muri phase retour, ashyize hamwe ikipe arayihembera igihe, arayiha ibyo ayigomba, nta mukinnyi yorutse kwigaragambya ngo ntiyahembewe igihe. Turumvikana prime baba bemerewe basigaye bayiherwa igihe, imishahara izira igihe. Ubuyobozi bushyize hamwe, nta mwuka mubi uri muri dressing room ya Rayon Sport, nta mwuka mubi uri muri vestiaire ya Rayon Sport. Igisigaye ni ukureba abakinnyi tugomba kuzasohokana mu mikino mpuzamahanga. Naho igikombe cy'amahoro Gorilla yagenda igacalenginga igakora ibyayo kuko ifite umutoza mwiza, ariko ntabwo ari Gorilla najya kuvuga ngo turahurira finale nkuye ku gikombe. Ku mupira nteye hano ntabwo byakunda. Abahungu basigaye bajya mu kibuga ukabona bafite ishyaka, bafite umuhate, barakinira abakunzi ba Rayon Sport, ntabwo bagikinira ubuyobozi gusa. Abakinnyi ba Rayon Sport basigaye bakinira umukunzi wese uri muri iyo stade n'undi wese uje kubareba, ntabwo basigaye birebaho. Nicyo mbakundiye kuri uyu munsi, basigaye bareba uwo baje bahagarariye. Niyo mpamvu nyenga Fred na umuriro nyiri sambusa akanimero ni kakandi ni 0782 668 ni 0782 668 ni dusaba Imana. Fred na umuriro subiye Muhanga ahasigaye ku gikombe cy'amahoro no gupfa no gukira. Ubu ingingo indengera ndayifite, APR ufite Al Hilal ukagira Emelec ukagira AS Kigali, muri izo kipe nta nimwe nsigaranye, kandi iyo nakuyeho make nayikuyeho rimwe, AS Kigali yikuyeho 3, Emelec nyikuraho rimwe, Al Hilal nyikuraho rimwe, ariko ni muhura nkari Hilal yo nta nikinaharanira mu mikino mpuzamahanga. Urarya visi ku muzamu nabonye ufite hari Pierre nako Adolphe ndakorahiye bihangane ntacyo mbijeje, ntago bari kudukira kuri pressure utwebwe ngo bonga ibikombe byose ngo barabijyanye ngasigaye ngo nukurangiza umuhango. Babwira uti mugira akazi keza.